Amazina yanjye nitwa Hegera Joadi, aba nari ndi umwe mu bakobwa watanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2019. Mu minsi ishize nari ndi mu mwiherero i Nyamata. Ntabwo byampiriye sinabashije gukomeza muri iri rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda. Umushinga wanjye wari uwo gutanga ubuvugizi ko nta bakobwa batwara inda zitateganyijwe. Nagombaga kubashakira ubuvugizi mu nzego zigiye zitandukanye, inzego zitegamiye kuri leta. Ariko yego ntago kuba naravuyemo ntibyatuma ntakomeza, nzakomeza. Hari abantu benshi banyemereye kumfasha, nkuko nari navuze ko nzashaka abaterankunga. Abaterankunga batangiye kwemera kumfasha, nzakomeza nta kibazo. Ntago ari ibintu biba byoroshye uvuga ati ngiye, ntago uvuga kuri wowe, ntago ushobora ko rero uvamo, ariko uba expecting ibintu bibiri. Ushobora kuvuga ati ndakomeza cyangwa ndavamo, ariko nk'umuntu uri mu irushanwa uvuga ati ndumva ntari bubashe gukomeza. Iyo uri hariya imbere uba wumva umutima ntabwo uri hamwe, uvuga Imana ndakomeza. Wumva Imana iramutse igufashije ukavuga ati, ikakubwira uti ninjye ni wowe uri bukomeze, ntugire ikibazo, umutima watuza. Ariko ntabwo umutima uba uri hamwe, wumva ufite ubwoba. Urumva challenge zatangiye ku cyumweru. Ku wa gatandatu nta mukobwa n'umwe ufite umutima uri hamwe. Uvuga ejo umukobwa azataha, ntuba uzi ngo ni nde, uvuga ni njyewe. Buri wese uravuga ngo ni njye nzataha. Noneho iyo umaze kuzinga amavarizi uravuga ati ibyanjye birarangiye, ubu ngubu naho Imana n'umuhungu wayo gukora. Hanyuma ahita agiye gukora challenge nyine, n'ubundi wumva atari wowe uriho, uvuga Imana ni wowe uriho, ni wowe uri gukora. Icyo uba ukora ni amasengesho gusa nta kindi. Kuri njye ukuntu mbibona, icya mbere bigufasha kwakira buri kintu cyose, kuko biriya bintu ntabwo biba byoroshye kuba waragiye ahantu wariteguye. Urumva bari baranavuze ngo bazagure amatike mbere, urumva wowe urateguye abantu bose, ukabona ni wowe uvuyemo bwa mbere cyangwa se uvuyemo igihe kitarangiye. Ikintu cya mbere bigufasha kwakira buri kintu cyose. Ubundi kuraramo urabonye barabizanye vuba, ariko bari bayitubwiye yuko umukobwa uzajya ataha ntabwo azajya araramo nyine, azajya ahita ataha. Urumva njyewe baravuze ngo ndatashye manutse, nahise mbimenye yuko nyine ngiye guhita ntaha, kandi nta n'ikintu byari bitwaye cyane. Ko urumva iyo bamaze kugusezerera kongera gusubira nanone hari ahantu kuharara ni ikindi kibazo. Urumva bibaye byiza uhita utaha. Ikintu nakuye mu mwiherero numva kizamfasha cyane mu buzima bwanjye busanzwe ni siporo. Antuka ntabwo njye nabimenyereye gukora siporo, hariya naragiye birantonda ariko nyuma nza kubimenyera. Ikindi abayobozi bagizaga batwigisha bigiye bitandukanye ku muco nyarwanda, indangagaciro, byose byamfashije kuzamuka. Abantu nzakumbura harimo abayobozi banjye, harimo Damuru, harimo undi witwa Megana, harimo undi witwa Sonia, ni benshi urebye ni nka bose, kuko bose bari bafite umwihariko wabo. Hari imbere bagiye gutoranyamo, ikintu cya mbere natekereje kandi buri wese bibaza ko ashobora kuba yaratekereje, ni uko navuze ni njye ndi butahe. Ntabwo ari ukuvuga ngo babanaga n'abantu bakoraga gusa, baba bafite ukuntu kuko nta n'ubwo babivuganyeho, umwe yagiye atora ukwe. Urumva ntabwo navuga ngo baranyanga kuko twari inshuti twaravuganaga, ntabwo wavuga ngo ni impamvu. Umuntu twabanaga yitwaga Darine, ni cyo kintu twakundaga kuganira, nkamubaza ukuntu finali zabo imeze, nawe akambwira gutyo nyine akajya ambwira ukuntu bizaba bimeze, nkumbwira se wowe uramutse ubaye iminsi wabigenza gute, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kuba nawe yarahise ataha nyuma yanjye, urumva ni ibintu byari bibabaje, ariko nyine nk'uko ari irushanwa buri wese afite amahirwe ye. Ntabwo byanshimishije kuko numvaga wenda nk'uko twajyaga tubiganira, wenda nawe ashobora kuzagera kuri finali, hanyuma nyuma akazaza tukaganira nyine akambwira ukuntu yiyumvaga cyane, kuko nanjye nakunda kubimubaza. Iyo turara mu mwiherero wowe wumva uzagera, kuko ni ibintu bijuye umwaka, ntabwo mbere batahaga. Rero kuko unavuga ngo nzajya muri Miss Rwanda, naravugaga nti ntabwo ibyo ngibyo kuvuga ngo nzataha nabitekerezaga, numvaga ari ibyumweru bibiri kumaramo. Noneho iyo tugezemo twaba twicaye wenda turimo kuganira bisanzwe, ukajya kumva nk'umwe ashizemo nk'ijambo ati ko se muzi ko ku cyumweru mvuga umukobwa wa mbere azataha, ukumva nyine birongera kuzamutse ugahita ubitekereza ukavuga ashobora gutaha. Icya mbere uhora upanze imyenda, icyo ni cyo kintu cya mbere, amavarisi ugomba guhora uyapanze. Ikindi kandi uva muri challenge y'uyu munsi wamaze gutaha, urumva umukobwa watashye agusigaramo, ukaba umwibuka uvuga ati yatashye. Noneho uhita utekereza noneho umunsi w'ejo, uravuga ati noneho umunsi w'ejo njye sinzasigara. Urumva nta n'ubwo ushobora no gusinzira, njye nibaza ko utanasinzira uvuga uti ejo challenge bazazana cyambere, kandi ntabwo uzimenya.
muzikubwira ha buri minota mike yamugiye guhita muzijyamo urumva urabibaza se challenge noneho bazampereza ejo singeye zatsinda urumva bigoranye cyane ngeranyije n'ukuntu nitwaye imbere y'akanyama nyamuramaka nangiye uko nabibonye n'ukuntu bagenzi banjye bambwiye barambwiye ntabwo ubona ari mfite navuze neza nyine kuko ni ibintu nari napanze nabikoreye resume ariko nyine nk'uko nabivuze ni irushanwa ni n'amahirwe ntabwo umenya ngo uragenda cyangwa urasigara ni ibintu bitungurana Josiane iyo nyine ni ibisanzwe twamufataga nk'umuntu usanzwe ntabwo wabonaga nyine ku buryo wamufata nk'umuntu w'icyamamare cyane kuko nawe ubundi biterwa n'ukuntu umuntu yitwaye mu bantu niba yashatse kwitwara nk'umustari cyane ntabwo niko twamufata gusa twabanaga neza nk'ibisanzwe tugatera story akatuganiriza bisanzwe nyine tubiraho nta kintu urebye Josiane yajyaga atubwira ku bijyanye no hanze ngo ku buryo byagutera ubwoba cyane ko wawe ubizi ko Josiane nyine afite amajwi menshi afite abafana benshi ni ibintu bisanzwe biraho ngaho nyine